the morning, for in the do I trust, cause me to know the way wherein I should walk, for I lift up my soul into thee. Amen. Breakfast. Turagushimiye wowe wamaze gufata umwanya wawe ukabona yuko kubana natwe nta gihombo kirimo, ugahitamo kutwereka yuko tubana, ukiyandikisha cyangwa ugakanda subscribe. Ni iby'igiciro kuri twebwe ndetse n'inyunganizi ikomeye. Uko bukeye n'uko bwije Yesu aragenda yamamara, kandi nawe uko ukanzeho uba udufashije kwamamaza Yesu ndetse uduteye n'inkunga ikomeye. Breakfast rero nk'uko tumaze kubimenyera ni ijambo ry'igitondo ku muntu uba utashoboye kuryisomera kubera byinshi umuntu abyukiramo, ariko tukaba tuba dushobora kugufasha kugira ngo niba utabonye umwanya wo kurisoma wenda ubone umwanya wo kuryumva. Turashimira kandi abantu bose bakomeza kuduhamagara kubera iki mwacecetse, kubera iki mutari gukora. Ni inkunga ikomeye muba muri gukora, abatwandikira mbese abatwereka ko turi kumwe mu buryo butandukanye. Ni inkunga ikomeye muba muri kudutera, bigaragaza yuko nk'uko ikirango kiba muri Bibiliya habanza kivuga ngo ab'iki gihe bakeneye ijambo ry'Imana. Bigaragara yuko twese dukeneye ijambo ry'Imana kugira ngo twunguke kumenya Imana. Niko Pawulo yabwiye Timoteyo aramubwira ngo mwunguke kumenya Imana uko bukeye n'uko bwije, kugira ngo musingire urugero rw'igihagararo cya Kristo. Ijambo ry'Imana ry'igitondo, Zaburi 143 umurongo w'8. Mu gitondo nyumvisha imbabazi zawe, kuko ari wowe niringira. Umenyesha inzira nkwiriye kunyuramo, kuko ari wowe ncururira umutima. Amen. Cause me to hear thy loving kindness in the morning, for in the do I trust. Cause me to know the way wherein I should walk, for I lift up my soul into thee. Amen. Imana nishimwe cyane. Ubutumwa bw'ingenzi rero muri iki gitondo dukwiye kumenya: buri gitondo ni amahirwe mashya yo kubana n'Imana. Nubwo hari ibyo tutazi imbere yacu, Imana yo izi nzira zacu. Iyo uyeguriye umunsi wawe iragufasha, ikakuyobora, ikaguha amahoro n'imigisha mu byo ukora byose. Imana nishimwe cyane kubera yuko ari itubera amaso. Rero mu gitondo mbere y'ibindi byose, jya ubanza uragize akazi kawe, jya ubanza uragize ibyo ukora byose, urugendo rwawe, ibyo uri bujyemo byose, jya ubanza ubiragize Imana kugira ngo ube amahoro mu byo ukora byose. Isengesho ry'igitondo. Mana yanjye, urakoze kumpa uyu munsi mushya, nkwizeye, nkweguriye byose mu bugingo bwanjye. Nyobora mu nzira z'ubugingo kandi umfatishe kubana nawe muri byose, kubera yuko ubwami n'ubushobozi n'icyubahiro ari ibyawe n'iteka ryose mwa Imana yacu. Amen. Umunsi wawe uwutangirane n'Imana kandi iraza kukuba hafi, ndabyizeye. Evangeliste Salomo nkwifurije amahoro n'imigisha biva ku Mana Data wa twese. Shalom shalom.